naje kwibaza inzara yanyishe ndibaza nise ubuko konza harya ne byagenze gute nuko ndagenda ncukura ino myumbati yisombe ikigi yigicucu noneho ndangije iyo ndayirya maje kuyirya inda yaragira byimba igera nkigiriya akubuzima ni bubi ariko ubu ngubu turimo tubashima Imana yuko Imana hari igikura kandi kabigenza neza Imana rero niyo gushimwa unavuga ngo muri make ni byinshi mbese nagiye nyuramo bitandukanye nibuka hari igihe kimwe nigeze kurya ikimari ariko Imana ingirira neza ubu ngubu navuga ngo ewe sinzi wenda muri iki gihe wenda n'ibibazo ariko ubu ngubu Imana yagiye inyagura gake gakeya aho mbashe kugera kuba nakigeza ntabwo nabasha kongera kurya kimari kereka ubuzima buhindutse ko arambwira ati mwana wanjye nzakugirira neza ngiye nkajya gusenga amanywa n'ijoro ngasenga ariko Uwiteka akambwira ati mwana wanjye nkorera ariko ndabwira abantu badukurikiye kugira ngo uwo ujuba hafi y'Imana nukayigikure yuko ari ijambo ryo muri Yesaya Imana yakimbwira ngo yuko umwami Imana azanabara ngo nicyo gituma na mwara nanjye iryo jambo nkaryumva ariko se nkibaza hakomezana bara hano bizaturuka ese njyewe iwacu banyise nta muvandimwe ndabwira abantu badukurikiye nimugakunde no kwita abana banjye amazina mabi yuko buriya amazina mabara konge twebwe mu sinzo kubigenza sinzi no uyu munsi rero twageze mu karere ka Gakenke twumvishe umugabo ufite ubuhamya ndetse arabagezeho byinshi ndabizi neza yuko ubuhamya ufite ahantu ushobora kubakura ndetse ufite ahantu ushobora kubageza tudatinze rero reka dusenge dukunde twumve ubuhamya bwiwe Imana yamuhaye urakoze Data wa twese dushimiye neza n'urukundo rwawe imbabazi ugira dushimiye kugira neza kwawe aka kanya rero turahangaha kugira ngo dukunde twamamaza ubutumwa bwawe ngakomeza kubana natwe rero ukomeze kutugira neza kuri Imana ishobora byose uyu mwene Data ndagwinze kugira ngo ubuhamya butange ugira ahantu ubashe kugera kandi ubugire nabo ubashe kwagura mu buryo bw'umwuka urakoze urakaramwe mu izina rya Yesu Kristo tubizanye twizeye amen. Aha umukozi w'Imana rero twageze nahangaha icyo batubwiye nuko batubwiye ngo ni mu mudugudu wa Muramba ngo akagari ngo ka Muyongwe umurenge wa Muyongwe. Turakwakiye rero kugira ngo bageze kuri Nzana TV abadukurikiye cyangwa se ubanze unabibwire uri muntu ki uri umugabo urubatse ufite umwana murakoze njyewe nitwa Namuvandimwe Severien niyo mazina yanjye ababyeyi banyise ariko kubera Imana hari ibyo yagiye ihindura kandi ibikora neza nawe urabyibonera uri mureba rwose ubona hari ibintu mbese bisa nk'ukuntu waronzi kera twigeze kubanaho urabizi ukuntu nari meze ariko iyo urebye ubona hari icyo Imana yagiye ikora wenda nawe twavuga ngo yatujuje byose ijana ku ijana ariko Imana hari ibyo yagiye ikora yuko ababyeyi banjye bahise nta muvandimwe ndagenda mbaho nabi mbura nyine ubuzima mba mu buzima mbese nawe wakumva ko bugoranye nahuye na byinshi ngenda nyura muri byinshi bigoye ariko yuko Imana ikigira neza nkajya nkunda kwisengera Imana buriya ndabwira aba bantu barimo badukurikiye yuko buriya gusenga Imana ni ibintu byiza cyane
You sense imana birimo neza imana igende bigira neza ikabikora neza ikabishiramo neza ikagira he kuvane ikajya nahe kwigize ikagukura kuri rimwe ikakugeza kuri kabiri gakomeza iyo mana rero ni nziza yanyujije muri byinshi cyane mbona byinshi bigoye nyura mu buzima bugoye ariko ndimo ndashima imana yuko yangiriye neza ubaho umaje kugera nabwira aba bantu badukurikiye yuko imana yangiriye neza ajyaga nibazo ubuzima bwanjye uko buzabaho nanjye nkabona birancanze kabonera gucanze ariko kubera iyi mana igira neza nabayeho nabi nabasha no kwigurira n'umwambaro nabasha no kugirane ariko imana za kumindurira amateka ubahungeze ngiye ubwanjye nanjye njya nibaza nimba ari njyewe cyangwa sarundi imana yangiriye neza ibi umudamu turi kumwe imba n'umwana iyo mana urumva niyo gushima iyo ni bitangaza yakoze wenda dusubiye nyuma ho gatoya hari uwavuze ati reka ngeze kuri abantu badukurikiye ubuhamya nanyuze mu bintu bigoye ku buryo nanjye najyaga nicara nkibaza ngo ariko se ubu nzabaho ne bizagenda gute ariko imana ijya igenda inkora ibintu byiza nanyuze muri byinshi nkaburaga icyo kurya nkabura icyo kunywa ariko ubu ngubu aho ngeze wenda sinavuga ngo nageze ahantu harenze ariko imana buri gihe ihindura amateka nkakunda kwisengera imana nkegera imana nkasenga imana ikambwira ati mwana wanjye humura nzakugirira neza ariko imana ikigira neza koko noneho nanjye nkabona birancanze ndibuka hari igihe kimwe naje kwibaza inzara yanyishe ndibaza nise ubwo ko nzarya ne byagenze gute nuko ndagenda ncukura ino myumbati y'isombe y'igicucu noneho ndangije iyo ndayirya maje kuyirya inda yaragira byimba igera nk'igiriya ariko ubuzima ni bubi ariko ubu ngubu turimo tubashima imana yuko imana hari indi igikora kandi ikabigenza neza iyi mana rero niyo gushimwa ubu navuga ngo muri makeya ni byinshi mbese nagiye nyuramo bitandukanye nibuka hari igihe kimwe ntigeze kurya ikimari ariko imana ingirira neza ubu ngubu navuga ngo ewe sinzi wenda muri iki gihe wenda n'ibibazo ariko ubu ngubu imana yagiye inyagura gake gakeya aho mbashe kugera kuba nakigeza ntabwo nabasha kongera kurya kimari kereka ubuzima buhindutse ko arambwira ati mwana wanjye nzakugirira neza ngiye nkajya gusenga amanywa n'ijoro ngasenga ariko uwiteka akambwira ati mwana wanjye nkorera ariko ndabwira abantu badukurikiye kugira ngo ujye uba hafi y'imana ntukayige kure yuko hari ijambo ryo muri Yesaya imana yajyaga imbwira ngo yuko umwami imana azanabara ngo nicyo gituma namwara nanjye iryo jambo nkaryumva ariko se nkibaza hakuntu izanabara ahantu bizaturuka ese njyewe iwacu banyise nta muvandimwe ndabwira abantu badukurikiye ntimugakunde no kwita abana banyu amazina mabi yuko buriya amazina mabi arakongera twebwe mu muryango wacu twari abana 12 ariko ubu ngubu aho tubashije kugera ubu ngubu dusigaye turi abana 4 nta muvandimwe koko ariko uwiteka ajya ahindura izina akagukuraho izina ribi akakugirira neza ubwo rero akambwira ati iryo jambo nanjye nkarikomeraho ngo niyo mpamvu nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare kubera igitangaza cy'imana yego iyi mana rero niyo kwizerwa ni byinshi yagiye iturenza irabitwambutsa itugirira neza yuko ari umukozi w'umuhanga rero iyo niyo kwizerwa ni imana dukwiye gusenga ni imana dukwiye gukunda tukayiba hafi nawe urabyibonera nawe wahigereye kandi urabireba najyaga nibaza nise wa mana ngiye nzabasha kubaka inzu mbashe kubona umugore ariko ikamije aramba ati mwana wanjye nubwo bimeze gutyo nubwo ubona bikugoye nubwo ubona nta nzira ati humura nzagutabara
Imana yo nkajya nkunda imana nkaririmba indirimbo uko mbishoboje ngahanga n'indirimbo nyinshi nagiye ndirimba nibaza nise mana yanjye bizagenda gute ariko kubera bwa bushobozi simbashe kubona uko nazigeza kuba dukurikiye ariko abo mbaje kuzigeza ho nyine hariya iwacu dusengera no hijya no hino bakazumva uko nshobojwe ariko nkakunda imana cyane ndabwira abantu ngo mukunde imana Nuko imana iratandukanye nawe urabyibonera ubyo ki ubuzima umuntu yagiye anyuramo n'ubuzima bwa bugoye cyane ariko imana ubahongeze nge yaje kumurera ubukwe nibaza kangewe ngewe nta mubandimwe imana yankorera ubukwe nkabyibazaho ariko yankoreye ubukwe nanjye numva intereye makantu keza cyane Numva imana ibigenjeje neza cyane numva ibikoze neza yuko ari umukozi w'umuhanga numva nakitagize niyo kwizerwa rero tuyikomereho reka dusubira inyuma gatoya nta muvandimwe sibyo namwumvise nta muvandimwe amazina ye nayumvise aha dusubira inyuma gato nta waba hari ukuntu umuntu aba muri ibyo bigeragezo akaba muri byo bigeregeza ariko afite n'ababyeyi sibyo akaba afite ababyeyi dusubiye inyuma gato nta muvandimwe yaba afite ababyeyi cyangwa se wenda icyo gihe ari muri byo bigeregezo cyangwa se ari muri izo ntambara yari afite ababyeyi cyangwa se nta babyeyi yari afite cyangwa icyo gihe yirwanagaho kuko aka kanya ubu turimo kuvugana hari abadukurikiye bari mu bihugu bitandukanye Australia Zimbabwe mu Buhinde ahantu henshi hatandukanye barimo kudukurikirana bakavuga ati se uriya nta muvandimwe ibyo bintu byose yabicekamo afite ababyeyi cyangwa se nta babyeyi yari afite turashaka kugira ngo ubwire abadukurikiye nzaramye kuri Nzaramye TV ese icyo gihe ibyo bintu byose bikirimo bita ababyeyi cyangwa se bimeze bite ok murakoze rwose dusubiye inyuma gatoya nawe urabyumva nubwo byaremeze gutyo ngewe ndadusubiye inyuma ho gatoya mu buzima nagiye nyuramo uriya nari nanze kuvuga ngo mpere ku murongo yuko nabonaga ari ibintu bigoye bibasha gutinda cyangwa birebire biri hejuru ariko ndabinyuramo mu icyama kugira ngo nabo babashe kumva aho intangiriro yabyo njyewe mama wanjye yantaye mfite amezi abiri mu mezi abiri ubwo uko nabagaho na urabyumva mu buzima ubwo nyine bayeranereranaga umwe akayijugunya hariya undi hariya uko nyine abyiyumvamo nuko abyiyumvisha ariko kubera imana ari nziza umukozi w'umuhanga uriya icyo uzaba cyo muragendana hari ijambo yigeze kumbwira ngo mwana wanjye nacyo ni ijambo riri muri Yesaya rivuga ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda ya mama wawe yego amen iryo jambo iyo naritekerezagaho niyo najyaga gucogora iyo nawe unyuze mu bigeragezo hari ibiza bikagucogoza akavuga ati se mbashe gusubira inyuma cyangwa nanigwe ariko ikongera ikambwira iti mwana wanjye ko nakumenye utaraba urusoro mu nda ya mama wawe icyo naguteguriye urakizi ubwo mbaho muri ubwo buzima nawe wumva uruhinja rw'amezi abiri kugira ngo rubeho urumva n'ibintu bigoranye rwose ariko yuko Imana ari umukozi w'umuhanga buriya iyo yikubwiye ijambo irarikomeza kandi ntabwo igira ikuraho inyuguti n'imwe uko byagenda kose nubwo abana b'abantu turambigwa iyo igenda ikwereka n'imirindi hari igihe twajyaga turirimba korasi kavuga ngo iyo mirindi wumva niyo gutabarwa tugafashwa ariko buriya ibirimo igenda ibisunika neza ibikwegereza yuko ari umukozi w'umuhanga ibishyiramo neza rwose iyo mana ubwo rero tugarutseho gatoya mbaye muri ubwo buzima nkajya ndibaza nise bizagenda gute ese nzabahone bashiki banjye nibo bari bahari ubwo nabo urumva nyine bashakaga imibereho nabo kubaho byari bibagoye cyane ariko yuko imana ari umukozi w'umuhanga rero ikajya ibishyiramo neza ikabigenza neza nanjye ngiye kubona mbona ndakuze ariko nyuma y'imyaka hagati y'imyaka nk'icumi njyewe natangiye ubwo ngubwo kwibana
ariko mbaho ngenyine nubwo byari bikomeye gucyo nkareba uko nabona cyo kurya nkabona ngo nanyuze mu nko buzima bugoye ni byinshi mbese bujya n'inzara yakoresha kataribwa ariko iyo uri musenga Imana urituriza cyakoze mu buzima bwanjye ngewe buriya nabyirutse nubaha Imana nkunda Imana cyane yuko ngewe buriya natojwe ubujyo cy'Imana ari nziza Uwiteka yanoje Uwiteka yangiriye neza kandi na n'ubu ngubu nago navuga Imana yanjye nabi Imana yakuye Abisirayeli mu Egiputa yonyitekerejeho nsanga iyo mana ari nziza kandi n'ibitangaza yakoze hari ijambo yambwiye ngo nubwo bimeze gucyo mwana wanjye ntacyo wari wabona kandi ndacyategereje ijambo ry'Imana ryo ryambwiye ngo nubwo hari ikimana yamvuzeho nanjye ndindiriye yuko gisohora yuko Imana n'umukozi w'umuhanga iri kumwe natwe kandi igibishyiramo neza ubwo rero mwene data nawe dukurikiye hano hantu urabibona nubwo turi hano muri imuyongwe urabona nawe wageze hano hantu urabyibonera njye najyaga nibaza uko bimeze amajoro menshi naraye ni menshi ndimo nshaka Imana buriya hari igihe kigera nubwo abantu ubona banga gushaka Imana bakavuga ngo ntago bashaka Imana ngo se bati byabo iyo ufite ikikwirukanze ugira ute ushaka Imana niko biba bimeze buriya rero igihe kigera ukagenda nta n'ukubwirije nta n'ukubwiye nuko nawe hari icyo ushaka kugeraho Imana iduhana umugisha kandi Imana dukomejeho gakeya rero kubwo buhamya twari turimo tubwira abantu badukurikiye n'ubundi twagiye tunyura muri byinshi ubwo ngubwo tukaba mu buzima bubi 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 Imana ariko yuko ari umukozi w'umuhanga ikagiye igenda ibiyobya ariko hari igihe uri mu Mana neza uhagazemo neza Imana irakwishishira iragwisha wagenda n'abantu bakajya baribaza ariko si umuntu abaye abaye wute ariko si uyu umuntu nubwo bimeze kuriya Uwiteka yamuhaye aya mavuta hari igihe rero Imana bimeze gutyo uriya yambwira abantu ngo nimujye mutuza Imana yo igihe uyisabye ikabona ko utagikwiye ahubwo ikaguhindurira mu bindi yego Haleluya yuka umukozi w'umuhanga noneho njye narayisabaga ni Imana bose nishakira icyo kurya nishakira icyo kurya aho kugira ngo ikime ati genda umbwirire abantu banjye gucya na gucya ubabwira yuko ibihe bigeze gucya na gucya noneho nagera hijya niganyira ariko Mana naje hano nashaka yuko umbwira ngo ninjye kugeza abantu ibi n'ibi none koko Mana ibyo kurya bihindutse se kujya kubwira abantu ariko ibifite ikibi kubeye ibifite ikibi kwareye nyuma yahiyo amajije kubibona rero nabo bumva hari uko Imana yakugenje bakumva yuko Imana igira neza ubugiye muri beshi ugatembera ukabaza ati ubuzima bw'uyu muntu ukabayeho cyangwa se ukarabayeho mbere nuko mubibona ubu ngubu ubona abashe kwigeza ahantu ki mubona mbese ubuzima bwe bukimeze nka mbere mubona mbese bihagaze gute ariko Imana yuko ari umukozi w'umuhanga ibishyiramo neza yakoze biriya naho yagiye na n'ubu iracyahari izakora n'ibindi amena niyo mpamvu ijambo ry'Imana ndikomeraho mu maso yanjye niyo mpamvu hakomera hakaba nk'urutare yuko abantu bo muri iki gihe Imana iri kubabwira amasezerano yamara kubabwira ati mugume mu mwanya umwe mutuze musenge mukore Imana abo ngabo bakagenda bakabyifatira uko babibonye bakumva nta n'icyo bibabwiye bakumva reka da ariko Imana yo nubwo bimeze gutyo yarambwiye ngo ntabwo izakomeza kwihanganira abantu nk'abo ngabo nubwo bimeze gutyo igishaka ni umuntu yubaha yuko ijambo ryayo nicyo cyambwiye mu mahanga yose abubaha Imana ntacyo witayeho uvuga ngo ngende umunyedini runaka idini si ryo rizajyana abantu mu ijuru njya nkunda kubivuga rurakaribamo wumva urihagazemo neza ugasanga abantu bahagaze mu cyubahiro barimo baravuga bati
twebwe nuko byamera guce cyambere n'ukundo mu Pentecote undugasanga hagaze mu byubahiro nuko byamera guce cyambere nuko ngewe mfite idimi runaka ndicambe nuko mfite ahangahambarizwa ugasanga umuhango we nuwo kumenya yuko ku cyumweru azajya mu misa cyangwa azajya mu iteraniro nkuko bisanzwe ibyo bazigisha ntibimufataho erakuza ahubwo azagenda agiye kureba bambaye neza bahagaze neza bagifite indi migambi yifitiye yuko atarimo yubaha Imana ariko umukozi w'Imana waragiboneye tugeze muri iyi minsi ya none wabonye abantu b'iki gihe irari ryinshi bifitiye n'iry'inyota ryo kwishakira iby'isi nubwo nabyo ari byiza tubishaka ariko tugira gute kubaha Imana yuko abantu ntibagishaka ibibanezeza Gena jaga mkiri mana ni mana Nungo imeza kucha Ukanyuza haru Nungo imeza kuchuka nyambu Kikikombe Uzandinde kuiba jikuwa hoa muya mana Yego Kandi mana yo Njambuga ni Najambi mana bukangori heri Nayo Uko byagenda kose waba umusaza waba umukecuru uzabigeraho kandi uzabinyuramo niko bimeze Imana ikomeze kubana natwe kandi Imana ikomeze kudufasha nubwo bimeze gucyonja mbwira abantu ni uko byagenda kose ndi mutubaha Imana amaherezo yanyu y'ibyo ngibyo muzabibona n'urupfu yuko Imana ntabwo izabyihanganira yuko igishaka nuko abantu bayikorera badindisha umushyitsi n'ijambo ryayo ariko se mwene nda reka dusubire inyuma gatoya nawe urebe nk'ibihe tugezemo nko kuri ubu ngubu kuki abantu babwira umushaka ubwami bw'Imana ibindi muzabyongererwa ariko kadagiye ibyo ntibabyumvije uzarebe nk'umuyobozi runaka iyo yaje yageze iwawe utangira kwisura ugahinda umushyitsi ati semana yanjye uyu muzi katagiraga hano byari bihagaze gute ariko Imana yo yaza kugusura yakubwira ati mwana wanjye urimo kwitwara nabi reka da kwita se kureba yuko bimeze kucyo biba bikiriho reka da biba byararangiye ariko Imana ntabwo izabyihanganira mwene da nuko bimeze gutyo reka mubwire ngo mbwira nawe abantu badukurikiye hano hantu nimwongere mwubahe Imana yego mukomerere mu Mana mwambare imbaraga nyinshi hari indirimbo nigeze naririmba yavugaga ngo iby'Imana bijya barambije abarambiwe bataje buriya rero ibyo ngibyo nuko yabimbwiraga gutyo habaga hari impamvu ibyo ngibyo yabimbwiraga ati mwana wanjye yuko njyewe rero mu kubaha Imana kwanjye najyaga ngendanamo no kuririmba indirimbo zimwe hirya no hino niyo ndirimbo aho ngaho muri iyo ndirimbo ari indirimbo yampayemo muri iryo jambo yampaye kuko umwami Imana izanabara icyo gituma njyewe namwara buriya rero Imana ijya ibigenza neza ikabikora neza ubwo rero nakubwira ngo nuko bimeze gutyo nuko abantu duhagaze gutyo kandi bagahagarara ku byubahiro ariko se ndakorera Imana ne ariko hari uburyo bwinshi wakorera mu Imana hari uburyo bwinshi wakorera mu Imana atari ukuvuga icyumweru kirageza utemo stile ugiye gusenga ugiye kujya mu rusengero rw'Imana nta niki kujyanye nta n'intego ufite habura uko ufite intego nyayo yego Haguru kufiti mego nyayo, yuko ni kimana ishaka, yuko ijambo ry'Imana, yavuga ngo, uba mu gwihisho gw'isumba byose, azashiguma mu gicucu cyayo, azibera hamwe nayo, Uwiteka akamubwira ngo ni ubuhungiro bw'abamushaka, ntagaragu bw'ubuhungiro bw'abatamwubaha. Yego. Kandi Uwiteka akavuga ngo uwo nguwo azamurinda ikibi cyose kuko abamwubaha ajya bubaha ajya agendana nabo reka tugarutse inyuma gatoya rero buri kuni kuba yagezaga mu bantu cyangwa uko se abantu barandeba ariko se uriya mwana abaye hate uriya mwana abaye hate ariko se ntunzi kera ukuntu nari meza bajyaga bavuga bati uriya mwana ko tubona n'ubundi yego ntagibushye bundi ariko ahorana umubiri mwiza uratoshye
niyo mpamvu dutamwara niyo mpamvu dukomera ariko hari ijambo di yego hari ijambo ry'abamwuba hari ijambo ry'abamwumva hari ijambo ry'abakorana nawe hari ijambo ry'abagendana nawe we yego yuko ari umukozi w'umuhanga ajya abana natwe akaturenza ibyo byose ariko nanyine yega nibaza nyuma mwongera nkiseka avuga ariko mana nubwo nakwisaba icyo kurya n'ukime nubwo bimeze gutya na gutya ariko mana ko ubuntu bwawe burampagije reba ndimo ndagera mu bantu nanjye nibabe bamenye uko meze nibabe bavuga baturiya yabaye hate nta muntu arwansakuriza ati wagiye gucukura ibijumba bya runaka wagiye gukura imyumbati ya runaka ariko njye uzi yuko hari igihe kimwe twari turi mu rugo inzara iratwica mu minsi nk'ingi yari yegereje ya Noheli noneho icyo gihe mu rugo hari umuntu wari waraturagije ingurube tuyijyana njyana ahantu kuragira noneho ngezeyo kubera inzara nari nifitiye mbona ingurube iratakuye iresuye ibitaka aho hantu hari mu njumbura y'ibijumba ibikuyemo ikijumba irangije naragenda yifata mu kanwa kayo ndangije ikijumba ndakiyaka ariko umva imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana ingurube urayizi Nari kunchamo kabiri. Nari kunchamo kabiri. Ni yari kunchamo kabiri ko. Kunchamo kabiri. Ariko kuko uiteka ariko yari yarandindiriye kuri yesi. Uiteka bikora neza. Amaje kubikora neza cyakijumba naragenda gifata. Nkajya ndasiga hano nahagira gucya. Narangiza akajumba ngahekenya. Ubwo se ngurube yose nanyifukije amahirwe. Nihayikishakiye se ariko kubera yuko Imana hari ibyinyuza mu muntu kugira ngo abanze arebe yego ubu ngubu niyo mpamvu uri kubwira abantu badukurikiye ni mpamvu mwidedendya nuko ntacyo muhamari mwakabona ariko uyu ukoreye Imana ubuse nababaho kandi bakubaha Imana nibyo batarabinyuzemo ugasanga barimo kugenda neza yego ariko nawe abafite ishuri banyuze mu rusibye kuri wese abafite ishuri yagiye anyuramo cy'ibigeragezo bibye bitandukanye Imana ikomeze kubana natwe kandi Imana ikomeze kudufasha uko Imana ari nziza ari byose kuyifite ntacyo yabasha gukena ni umukozi w'umuhanga ajya turinda muri byose duhumure n'ibindi azabikora Ya mukozi w'Imana rwose uziko unabwirijemo ahubwo tuziko dufashijwe zimufashijwe wa turanezerewe n'ukuri kw'Imana Yesu nashimwe noneho rero namuvandimwe ahantu se uba urakodesha n'inzu Imana yakwihereye mbese abadukurikiye bafite amatsiko kuko ahangaha turi ni mu rugo sibyo ahangaha turi nge nasanze nta muvandimwe ariko ntabwo nzi niba uru rugo ari rwe sibyo ntabwo mbizi urukuba ariko ikigaragara cyo uru rugo ni rwiza ndashaka kumenya urakodisha uru rugo ni urwawe bimeze bite amukaze imana niba nabarancacacha nyine nkuko nagiye mbivuga nkomeza kubwira abantu badukurikiye uru rugo wenda iyi nzu nagashimishije bundi nkuko ariko ngiye ku mutima wanjye ranyuze nabwira abadukurikiye ngo iranyuze nuko ari nuwayigera make avuga ati si uyu nguyu aravuga ngo arubatse yuse arubatse nubwo bimeze gutyo ngiye iranyuze ntago ari y'ubukode ari benshi baba bari mu bukode nabo bagasanga byarabacanze barimo mu nzu nk'ingi ariko bibaza bati twe kwagera ku nzu nk'ingi dute ese twayibona gute nubwo ureba hariya hijyara kandi wabonye ariko njya mbasha gukora n'utundi dukogwa ariko mbona aho mbasha kugira ne kurambika umusaya kubera za mbaraga z'iki z'Imana ntago yavuye mu maboko yanjye imbaraga z'Imana zagiye zibikora zikabigenza neza nubwo bimeze gutyo kandi sini gusa izamba nini yego ehe ndamuvandimwe birasekeje cyane ubu ni nta muvandimwe rwose warya gisombe itarimo n'umunyu barabimwe none dore abitinze rwose inzu nziza iribonera hanjye
biki imeze neza cyane eh afite n'urutoki rwo mutarubonya ni namarutse runya rutoki rwese ndagaje muri gitoki cyo kurya eh nibijumba yabaje kubibona mbese ameze neza aha ah sinzi mugira umwamwumvishe ikindi afite ni imana ikomeye cyane imana ikomeye cyane yuhanji uririmbyi kubwiriza afite impano nyinshi n'ukuri pe gusa ubwo twahageze tukareba impano afite kandi twadusanzwe tuzizi ariko mu byukuri tugiye kugerageza tuzipfundure kugira ngo abashe kuzitanga ahantu hatandukanye yarazipfundikiriye hanga ariko gomba kujya zitanga ku buryo butandukanye bizagira tunamutumire muri studio Nzanzaramya TV ahimbaza Imana kuko azi kuririmba bifatika ndamuzi tuzamuzana no kuri kw'Imana tuzamuzana nta muvandimwe rero turanezerewe cyane tubakiriyemo make cyane mu buhamya bwawe kuko ufite ubuhamya burebure ni burebure nago twaburondora ni burebure ariko gusa icyo twashakaga nyamukuru no kugira ngo tukugireho tugufatishe ubutatu babwire yuko uzanabakishirizaho n'agasirimbi ukababyinira ukabereka ukuboko kw'Imana usibyo se Imana ishimwe cyane rero noneho rero nta muvandimwe turimo dusoza ndashaka kugira ngo kuko ubu ngubu dukurikiwe n'abantu benshi sibyo se dukurikiwe n'abantu benshi abari mu mahanga njyawe nabikubwiye abari mu rugo wa Kigali abari nanga ndetse Gakenye abari za Shurongi abariza heshi ndetse nahangaha baraza kukubona kata ni benshi cyane badukurikiye bivuze ngo rero turashaka kugira ngo uvuge nk'ikintu byibura wahumuriza abantu bakurikiye Nzaramya TV 150 byibura bafite ubwiye hari abantu bari mu bukode ahangaha mutuye sibyo hari abantu bari mu bukode izibyo bakakaye babona kugira ngo babone n'iyi nzu n'icyo kujya kugira bakibone byaragoye bivuze ngo rero abo bantu bahumurize sibyo bahumurize ugira icyo wababwira kuri Nzaramya TV ko nawe hari hari Imana bakura cyangwa ifite hantu yabageza sibyo ndetse n'Imana iracyakubakira n'ibindi cyane yego cyangwa bahumurize rero yego rwose urakoze mukozi w'Imana nubundi navuga ngo aba bantu barimo bihebye bibaza ngo se bizagenda gute nababwira ngo nuko bimeze gutyo nahagurutse nahamwe ngo njye gupagasa yego rimwe nibwo ntegeze guhaguruka ndagenda mba mu kazi noneho nari narataye agasambu ababyeyi b'iwacu basize nubwo wenda ndimo ngenda ngahinga batari baza kugira ngo bakagabane ariko muri iki gihe ndimo mbasha gukuramo icyanungira umudamu n'umwana mu rugo buzima bakabaho ariko ndagira ngo mbabwire ngo nibakomere bambare imbaraga yego yuko nahana Imana itagukurana naho itakugeza n'ukuri ngende umuntu wabayeho ngarutseho nyuma gato cyane kugira ngo mbashe kubabwira uburyo kibakwiye gukomera bakihangana bagasenga Imana batuje bagakora umurimo wayo nk'uko ibishaka njyewe nabaga nijyamiye wenda najya kumva nkumva ijwi rirambwiye ngo uti mwana wanjye byuka nkabyuka nkicara none ati senga ngasenga najya kumva mu ndirimbo iranyuzuye nshyira hariya uko ejo narangiza nanjye nkagenda nkayigisha korari umwanya nkahita nyimbabwira uburyo k'Imana yangiye neza uburyo Imana yamwe neza ariko ndagira ngo mbabwire ngo nubwo bimeze gutyo ndimo mpumuriza aba bantu barimo badukurikiye mbabwira ngo nimukomere mwubahe Imana yuko ijambo ry'Imana niryo ryambwiye ngo iyo wubashe Imana neza udashize mu buryarya ukayisaba uyititiriza ugakora ibyigutegeka amen ugahagarara mu buntu bwayo Imana ntago ikuvanira amaho
kugenda ubona mbese njya mvuga ngo ni ibintu igende gutera na ukabona mbese ari ukuntu imigenda ibyorosha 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 ariko ndababwira ngo nimukomere mwere kwiheba mwambara imbaraga muhumure yuko mwebwe musenge mutavuga ngo Imana yaranyibagiwe nanjye ari gihe kigeze kugeragera mu bwigunge ndavuga Imana yaragiye ibicecekera nk'ameza ariko sinigeze cogura gusenga ndavuga nti ese wa mana we kudaruka no kumvugisha bimeze gute ahubwo yaza ntagira mu bantu atibwira abantu banje gucya na gucya ibaze nawe ha ngubwira abantu banje gucya na gucya none narangiza nkiburanye ese ibyunge byo ndabwira abantu njyewe igifuni byo kirasya murinza rera ryana iki nimba ari ikintu kibi nahuye ntacyo nazibagirwa mu buzima bwanje ni ikintu bita inzara kimwe nk'uko mbonye umuntu inzara yishe naraye ndiye ndemera utwo mfite twose nkamubwira ni vato dusaranga yego naho dukurikiye ndagira ngo nkubwire ngo ntuzivuge ku muntu ubona inzara yamwishe uriya bafite umujinya mwinshi nuko njye wenda nta mujinya nagiraga yuko nabaga nihanganye mvugani nuko bariya babifite nanjye ari igihe Imana izangirira neza nkajya mbasha kubona icyo mbasha kurya wenda nako navuga ngo nari nagera ahandi hakomeye cyane ariko isezerano naryo ndarifite yuko Imana ishobora kuzahangiza buriya niba Imana ivuze ngo nzakugirira neza nakumenya utarabura usoro mu nda ya mama wawe ikandimba mu mezi abiri uruhinja rw'amezi abiri sinzi ko ibere risa njya nibaza mama uko ameze ariko se nibaza data uko ameze ariko wowe nubwo ushobora kuba ubayeho muri ubwo buzima ugasanga ubayemo gutyo ariko niba nawe ufite umubyeyi uramureba ukavuga ati nubwo bimeze gutyo ni papa wanjye ngaruka no kongera kubwira abantu bavuga ngo ababyeyi bababyariye iki ujye umenya yuko Imana igira neza Imana yakurindiye uwo mubyeyi akakurerera ugakura buriya nawe ni inshingano Imana iba yaramuhaye akubwiye yakubwira byinshi yagiye akunyuzamo nawe utabasha kubona hano hawe ndagira ngo mbabwire ngo nimukomere mwambare imbaraga kandi mutuze Imana ibaho umugisha yo nta muvandimwe bose atubwiye yatubwiremo n'ijambo kandi nange nafashijwe kandi nawe wafashijwe ni ukuri pe rero bantu mudukurikiye hari abanyamuyonge badukurikiye kanya abanyamuyongwe bese abanyamuyonge turabashimiye kudukurikirana abari mu gisiza aho ngaho turabashimiye kudukurikirana abari hano mu mudugudu wa Muramba turabashimiye kudukurikirana ndetse n'abari igitanda ahantu hatandukanye hese cyane hari abamuzi uyu mupapa mwese turabashimiye kandi nanjye abanzi ndabashimiye n'ukuri kw'Imana pe kandi Imana igikomeza kubaha umugisha uko bwije n'uko bukeye uko mudukurikirana tuba tubireba kandi mukanadusengera n'ukuri kw'Imana pe Imana ikomeze kubaha umugisha kandi Imana ikomeze kubagura no mu buryo bw'umwuka n'ukuri noneho rero abantu badukurikiye turabibutsa yuko aka kantu sibyo n'ukuri kw'Imana pe ushobora kureba ubutumwa n'ukuri cyangwa se ubuhamya ukaba wakora subscribe cyangwa se warangiza gukora subscribe kuko iyo ikoze nibwo ubutumwa bubasha kugera ahantu henshi hatandukanye kuko ni umurimo w'Imana turi kwamamaza bivuze ngo rero ushobora no gusharingira n'inshuti zawe na muvandimwe yageze kuri nzaramye TV 250 uri burabureba ukaba usharingira n'abandi si byose kugira ngo ubutumwa bw'Imana bukunde bwamamare murakoze cyane Imana ibaho umugisha n'ukuri kw'Imana reka kuko uru rugo twabigezemo n'urwana muvandimwe kandi utatuzana mu tuzanaganira na madamu agadamu akunda abashyitsi yananyakiriye neza n'ukuri yanyakiri reka tumwe tumusubize mikoro kugira ngo abasabire umugisha n'ukuri asabire umugisha abanyamuyongo bamukurikiye ndetse namwe muri hanze ariko ikindi tudatinze yatubwiye ko afite impano kuri pe hayage mwibintu inkunga n'ibiki byose ushobora nawe kumva hari ukuntu wigejeje neza ukahita uvuga ati mba nanjye mfite gitari reka duhe nomero ziwe mba mukozi w'Imana.
Ewe hangi turanga tuba turi ku mbuga nkoranyambaga hari umuntu ushobora gufasha kwa gahita avuga ati ndagukupita gitari uzuhimbaza Imana urukundo ngaho rero utanga indimero zawe kugira ngo hari umuntu ushaka kuguhamagara ajya no mu buryo bw'amasengesho uvuga ati si umuntu kuko ntansengere utanga indimero zawe yego murakoze nomero zanjye ni 0 7 umunani icyenda icyenda itanu kabiri gatatu kane gatatu 0 7 umunani icyenda icyenda itanu kabiri gatatu kane gatatu. Murakoze cyane ukimara kuzitanga itusabira abantu umugisha senyira sigabo ni dusoze yego reka dusenge Imana kugira ngo n'Imana nayo ikomeze kwamamaza ubu butumwa. Mana yacu turagushimye ugira neza uri umukozi w'umuhanga ujya ubana natwe ukadushoboza twari turimo tuvuga aho dukuye nubwo hari hakomeye nubwo hari mu bibazo kandi hari n'ahandi twize yuko ukomeza kuduhagarika mana ye mana data buja wera ubu butumwa turimo tugeza kuri no mana data buja wera kuri no TV wani nzaramye Imana niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo ubwamamaze hirya no hino kandi bugire umumaro ubuhagararemo ubutware bwawe bubemo mwami nkuko wagiye ubana natwe abari gukomeza kuturinda kandi Imana ukomeze guhereza imigisha bihebye barimo bibaza uburyo babayeho yuko uri Imana ihindura amateka kandi uracyakomeje kuyahindura niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo Imana ukomeze kubafasha ukomeze kubarwanirira kandi ukomeze kwagura nyagasani ubutumwa hirya no hino mana data buja wera ahagiye hose mana ukwambaje mana abonye ubu butumwa mana data buja navuze ati mana uzangirire neza nkuko wagirire neza runaka nawe azaba ariko umwagura mana turakwinginze kugira ngo mwami ujye ukomeza kubana nawe ujye ukomeza kuturinda kandi Imana data buja wera arimo agenda agenda Imana data buja yamamaza ubutumwa bwaho wamukuye yuko nawe Imana nubwo atatunyuriyemo hari byinshi twumvishe wagiye umurenza hari byinshi twumvishe nyagasani urupfu rwishi wagiye umwambutsa harimo bwamamaza nyagasani ujye umurindira umuryango we ujye Imana data buja rubana nawe kandi ujye urinda Imana nyagasani abamwumvira ku manywa na nijoro abagendana nawe abakorana nawe ujye ubamamaza mu mahanga yose nabo bamenye yuko ugira neza uri umwami w'amahoro ngwino ubane natwe kandi dutinyure ukomeze nyagasani kuturengera ijambo ryari gira umumaro icyo n'ikibi cyawe kandi uri umwe wese yumve yambaye imbaraga kubw'ubu buhamya kubwira ijambo ritambukiyemo mana uri umwe wese yumve araho rimukwaye naho rimugejeje icyoro n'ikibi cyawe ugendane nawe kandi ukomeze kumurinda icyoro n'ikibi cyawe byose ni uzina rya Yesu Kristo nsabye nizeye urakoze amen. Ah bantu mukurikiye Nzaramya TV bye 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 yeah. Atagaruka ah.